umukobwa mukuru wanjye. Igihe rero wagiye muri misiyo umukobwa mukuru wawe yabanaga n'umugabo wawe. Ego. N'umukobwa mam dogo babyaranye nawe nuvuga ngo baramufamiye baramufite. Yabanaga n'abakobwa muri famiye yawe. Ego. Nuvuga ngo muri make umugabo wanjye yarongoraga abakobwa muri famiye yanjye. Apfukama hasi. Arambwira ati mbareka nkubwize ukuri. Amafaranga yose narayakoresheje ati n'amafaranga wanyereje rwose yose narayakoresheje ati nariye ambiance. Abikubwira muri kumwe? Uko nkubwiye niko yabimbwiye. Wari umaze kumuhereza nka miliyoni zingahe? Enye. Zo kubaka inzu. Zo kubaka inzu zo kongera kuyera yavanyeyo nawe. Ntabwo narigeze ndyama hasi ngo ngaragurike hasi ariko navuye hanze ndyama hasi. Byambereye ikibazo ku buryo numvise meze nk'umuntu kubiswe n'inkuba ariko ibyo byose akabikora. Kubera ko yaramaze kumenya ko namaze kumenya ko yabyaranye na murumuna wanjye wabona nakubwiraga mbere uwo munsi wese ubimenya se yakwereka kuri video iyo nzu ayubaka se ukabona ari we ariko ari kuri feed abikora cyangwa n'amafoto gusa yashakaga ahantu kaya downloading kayakoherereza yabaga nayihagazeho ahagaze imbere y'inzu akabarya no munza akanyereka ibyumba sinzana iyo nzu yarayitiye wari wubatse akazu nyuma yuko yayandiye mbere yariye ndamugarura uramugarura mu rugo ni kuri kw'Imana njya mwiza ariko ibintu yankoreye waremeye urayigurisha none se muto wari ikundaga cyangwa ntago wikundaga ahubwo wagira ngo baranandoze sabe ntago nari ndi muzima hari agurisha televiziyo agurisha intebe agurisha sala ntabyo uzi imbere y'Imana nuko se wakenera kureba televiziyo ntububone ko nta televiziyo iri mu nzu cyangwa byari uburozi ko mu minsi itatu umuntu yari yamaze kubigurisha sabe ubwo nahise ntangira kuruhana abana njya mu nzu ndikodeshereza ibaza umuntu wari ufite aka kazu narapfundikanyije wenda Imana yari imaze kumpa fondasiyo yego kuba umutetsi kuba umukozi wo mu rugo warabayeho mu kazi ka leta nawe bitekereza wari umeze neza waratunze miliyoni zingahe umugabo yaragiye n'amafaranga yarayatorokanye n'amafaranga yarayatwaye ubu se namaze kukurya miliyoni zingahe mbere yari yariyenye ubwo urumva ngo ni nka miliyoni ubwo ni nka miliyoni yari yariyenye imodo inzu umwayigurishije zingahe twayigurishije zirindwi zirindwi ubwo zari zibaye cumi n'imwe wakwiturije ukaguma mu buzima bwawe ntabwo nabishobora urashaka umugabo urumva umushaka ni ukuri none se kuva 2019 kuko si hari ari umwanya uhagije 2019 ubu ngubu turi 2024 urumva ni imyaka itanu yose ni njyenyine n'abana hari abantu bakubwira bati irerera abana bawe by'abagabo bivemo kwibana ni ibintu bibishye no kurara mu buriri wenyine imyaka itanu njyenyine birabishye pe ndabihaza nshaka nyagasana muguhe ni ukuri nsengere yes reka nkusuze kandi nkwifurize ibihe byiza kuri Kisimbi TV nizere yuko umeze neza nizere yuko ahuri mu bice binyuranye by'isi ubuzima bumeze neza cyane niba utameze neza kandi ndagukomeza nkubwira yuko ubuzima tubamo isi tubamo niko bigenda isi ibamo ibyiza byinshi isi ikabamo ibibi byinshi kandi buri muntu ni umukandida kuri ibyo nta muntu wavukiye kuruha nta muntu wavukiye kubabara gusa buri muntu yavukiye kugira n'imigisha no kubaho neza ari nayo mpamvu ngo ndakubwira ngo niba uri mu kibazo niba ucitse intege umura ongera wikomeze wumve yuko bishoboka ko naho igiti cyatemwa cyakongera kigashibuka uyu munsi biba ari bibi ejo bikaba byiza kubera Imana mbere yuko nakira uyu munyarwandakazi ndashaka kubabwira ko twebwe by'umwihariko ku bantu badukunda badusupportinga twakoze studio y'amafoto nziza cyane iri ku Kacyiru umuntu ukeneye kuyizamo akora booking imbere ugafata umunsi ugahabwa isaha ukajya muri studio uri wenyine ukidagadura ugakora ibintu byawe uko ubitekereza uko ubyifuza hanyuma ibintu bikagenda neza kora booking kuri 0 7 8 3 5 1 3 1 niyo nimero ijyanye n'amafoto kuri Isimbi Pictures nakiriye uyu muntu ni umwe mu bagize umuryango mugari wa Isimbi TV nawe ajya dukurikira ajya areba ibiganiro dukora ndetse hari byamufashije hari n'ibyagize uburyo bimusunika mu rugendo rwe rw'ubuzima ariko nawe yashatse kuza gusangiza abantu inkuru ye gusangiza abantu uko byamugendekeye ibyo yatsinze ibyamutsinze n'ubuzima arimo uyu munsi ntabwo biba byoroshye umuntu aba akeneye abantu ari nayo mpamvu yaje hano mu kiganiro ikaze mwakoze cyane umeze neza se tumeze neza turashima amazina yanjye nitwa Umutoni Liliane
nkaba ndi umunyarwanda kazi nkaba ndi umumama w'abana babiri ariko niba navuga ngo ndi single bura ndi single mom yego mfite abana babiri njye ngenye nubarera nyine yego natandukanye n'umugabo yego amateka yanjye ni maremare sabe amateka yanjye ni maremare uwo nguwo gusa se nduwo nguwo ndi umumama w'abana babiri umuhungu n'umukobwa bakuru uvuka hehe utuye hehe ku buryo abantu bakumenye hari abo mwiganye hari abo mwakuranye abo mwakoranye batari bakikwibuka cyangwa bakubuze njyewe mvuka muri Congo i Masisi nkaba bakunda kubita ngo nabagugwe kazi ariko twaje kwimuka nyine twimukira hari mu Gatagara mu Bigogwe abahazi nyine barahazi yewe wavukiye i Masisi navukiye i Masisi ariko mu gukura nyine twakuranye na baraba isimbi ari yakuru ni n'umuntu w'umuva mu familie nyine kwa ba mama nyine gutyo nuko nyine nuko byagenze uvukira i Masisi ni naho wakuriye ni oya gukura ntago tumeze nkaho twakuriye dusa twakoreyeyo ahubwo twakuriye mu Rwanda nge navukiye muri Congo niho nanashakiye niho nanabyariye umwana wa mbere noneho umwana wa kabiri ahubwo namubyariye mu Rwanda inkuru yanjye rero reka twinjire mu nkuru ye abantu bakuze nkande se iwanyu akazina bazi akazina iyo ni gateye isoni baguhamagara nde izina rizwi cyane mu bakorege mu nshuti ni Mutoni ariko mu rugo ni Nkecuru reka dukoreshe Mutoni ni Mutoni murakoze cyane nitwa Umutoni Liliane nkaba ndi umudamu w'abana babiri ariko nkaba nibana nta mugabo mfite mbana n'abana banjye navukiye muri Congo navukiye mu gihugu cya Congo ahantu bita i Masisi ubu ngubu hari intambara nyinshi nyinshi cyane ngira ngo benshi barabizi ubwo twaje mu Rwanda n'ubundi nk'abandi bose bahunze intambara nkaba naravutse muri 90 nkaba naravutse muri 90 hanyuma noneho naje gushaka umugabo ufite imyaka 15 shakira muri Congo nuvuga ngo njyewe ubundi ukuntu byagenze hari ukuntu intambara yabaye muri Congo byagenze gute se kugira ngo ushake umugabo imyaka yawe 15 ni ababyeyi sabe hari ukuntu umuntu agira ababyeyi babi mama wanjye ntago navuga ngo yarakoze yarandeze ndamushimira ariko hari ikintu yakoze kitari cyiza kubwira umwana buriya nk'abamama benshi bakunda kubwira abana babo ngo shaka gira gute cyangwa ugasanga bamufashe nabi umwana nashatse mu buryo bwo guhunga pe sinabibeshya kuko n'ubu ngubu nareba n'ikiganiro abibona njye nashatse meze nk'umuntu uri guhunga mama mama yari wa mubyeyi navuga ko yari umubyeyi gito nubwo yandeze ariko yarasindaga yacuruzaga n'inzoga kwa kundi atambuka ari nk'umugabo agakubita ku kibuno urumva uwo mwana none yarangiza akavuga ati uriya mugabo kandi umugabo yarandutaga ati uriya mugabo ugomba gushakana n'uriya mugabo shaka nyine nta mariage ntaki uramucikiye nyine muragenda rukuntu muri Congo bacikiraga nyine ari bato bakagenda babebera ari nijoro maze gushakana n'uwo wari ugeze mu kangahe muri mu ishuri nageze mu wa gatatu secondaire nibwo nari ntangiye ishuri ndabyibuka ishuri urari hagari kujya gushaka umugabo ndari hagari ngo bagenzi bawe se bababwiye ngo iki babarimo ku kigo ni ibintu ngira ngo bidasanzwe ntabwo bisanzwe kubera ko abarimu bazaga no kunsura nkihisha abo twigana baza kunsura nyine nkihisha nyine mu ngondo umugeni ariko ubuzima nagiriye mu rushaka noneho rurarenze nageze mu rugo birancanga urumva umwana w'imyaka 15 nta kintu kimwe nari nzi nta mahugurwa ni nahawe sinari nkuze bihagije ubwo biba ngo ndanasama mpita nsama umugabo ari umusinzi umugabo akazajya nkubita mugitangira kubana ahise agukubita nta kintu wakoze nta kintu nakoze hari ukuntu nyine agucyurira akavuga ati mama wawe n'undi yarakumpaye ati se urabona imyaka yawe n'icyo undi bari gushaka ati muzi no kwibambaza ati ngubu mama wawe iyo akurira nk'abandi bose ati nawe yari yarakunaniye urumva umugabo akankubita umugabo akampuza ku nkeke nkaburara niko n'inzara imeze umugabo akajya kunywa ubuzima buragenda buranga umwana wanjye aragenda amera nk'umuntu urwaye bwaki noneho mama hari ukuntu twageze umugabo turatandukana muri iyo myaka 15 akana ari agahinja mama akayafata akana akayavuga ati ndakajugunya urumva naba nashigishe n'imisururu muri Congo hari ukuntu habaye imisururu ibi bita ibigage nkajya kurangura amasaka ahantu bita za karuba ntaza ngashigisha
mama agafata ingunguru urabona ingunguru ya ijyamo nka nkaritiro nka ntuza nk'amajerekani nk'atanu sambe agafata wa musuru atitaye ko wenda navuye kurangura kure akabifata akabimena watangiye gucana washyize ingunguru washyize amazi nawe uvoma kure muri Kongo abantu bavoma tuvoma muri Kongo bavoma kure pe ibaza kuvoma majerekani agera mu icumi rero utangiye guteka ingunguru ugize mama wagafata kamena agafata umwana akashaka kumujugunya ajugunya umwuzukuru wese neza ntacyo mwakoze nta kindi kibazo gihari kuki mama wawe yagutoteje mu bana bose mama yarantoteje hari ukuntu muze yankundaga papa wanjye wanjye yarankundaga kandi icyo gihe ntabwo babanaga papa wanjye yarankundaga cyane ariko mama nyina akabinyangira ibyo gusa ngo nuko papa nkunda papa nubwo yabaga atabana na mama hari ukuntu muze yampaga nk'amafaranga akampa nk'udufaranga ati genda ucuruze genda urebe ukuntu utuntu wakora ko yari azi ko mu rugo umugabo byanze noneho byana kwanga umugabo yankubita ngahungira kwa mama urumva muzeye yabona ubuzima bwo kwa mama kuko yari azi mama akagerageza uko ashoboye wenda akagurisha nk'ikimasa akampa nk'amafaranga ncuruze noneho mama yamara kubimenya ngo amafaranga nayabonye akansa akayana yabura yabona navuye kurangura iyo misururu aya masaka n'iki na byose akabimenya icyo gihe ntiwabanaga n'umugabo umugabo yarankubitaga nkagenda noneho nagera no mu rugo nabona byanze ngahita nsubira ku mugabo cyangwa umugabo akaza akagurira mama nk'icupa yamara kumugurira iryo cupa akavuga ati subirayo sabe mba muri ubwo buzima nuvuga intambara muri Kongo yongeye kuba iba imeze nk'igisubizo kuri njye kuko yarabaye ndavuga ko ndaruhutse wenda mama ndamuruhutse umugabo ndamuruhutse biba ngombwa konza muri nkamira mu nkambi batuzana nk'izindi mpunzi zose babazanye uri kumwe n'umugabo cyangwa waje wenyine na wazanye naje nageze mu nkamba ansangaye we wanje kuza mbere nabanje kuza mbere nyine banyohereza gutyo ngo igenda n'umwana w'agahinja ibaza uruhinja ruhetse urundi ndaza nkubitana n'ubuzima bwo mu nkambi abantu babaye mu nkambi murabizi ubuzima bwaho babahereza inkwi mbisi batatinya kuvuga ngo wenda ngo n'imvura yaguye mu kazi cyane uko ziri ubuzima mu nkambi burankubita sabi umugabo noneho nawe araza noneho arantesa kurushaho ibaze kuba ufite inzara ufite icyo kibazo cy'inzara n'umugabo ari aho ngaho n'uruhinja ushatse ubuzima bwo mu nkambi nibwo noneho bwanandiye kurusha ubwo mu rugo nuko ngira amahirwe cyo gukora nkundwa n'abantu bari aho ngaho ni ukuvuga ngo wari umaze umwaka umwe mu rugo nari maze umwaka umwe mu rugo ubwo tugeze mu nkambi hariya muri nkamira kugeza wihambiriye ku mugabo iyo ugenda icyo gihe cumi n'itandatu ngira ngo ubone iyo wari ugejeje kuki utahise ubivamo ngo ushake ubuzima bwawe ubeho ushake ukuntu wihigira ubuzima sabe ntabwo byari gukunda urumva nakuze mu rugo urumva hari n'igihe ntajyaga no ku ishuri na mama nta bundi bwenge pe nta bundi bwenge wumvaga nyine utinye kubaho wenyine ukavuga uti ko biri kose wenda mbanye n'umugabo wenda uko biri kose hari ukuntu byajya bigenda neza cyangwa n'abantu ntibanseke urabizi abantu b'abagogwe barabizi ukuntu bagira ibintu byo kuvuga ngo ceceka ngo abantu batabimenya ngo batamenye ukuntu bimeze ugapfusha ukaziba warababara gukabazwa n'umugabo gaceceka akanagukubita akagoza ku nkeke nta kintu ubuvuge na kimwe ese yagukubitaga nta kintu wakoze ntacyo ari ukuncyurira nyine kwa kuntu uvuga ngo mama yaramumuhaye nyine nta gace ubundi iyo ushatse muri ubwo buryo nta gaciro uba ufite pe nta gaciro uba ufite urumva nta mariyaje nta nk'ababonye nta kintu na kimwe babonye yagutwariye ubuntu arabizi na mama wawe yirirwa mu nzoga uvuga ngo amuguriye inzoga aguhaye umuntu urumva agaciro nta gaciro nari mfite mu nkambi nkaya ntanga ibyo kurya ngira amahirwe buriya kari akazi kari gakomeye ko mu nkambi bakafite ubona ufite akazi ukajya utanga ibyo kurya hari utuntu dukene usagura two nasaguraga n'utwo naguraga nk'umwana nk'amata nkagura kenda ubwo umugabo yagusanze mu nkambi ryari yasanze ku kazi warakagezemo cyangwa warutarakageramo ahubwo yaraje nyine dukomezanya ubuzima aho ngaho mu nkambi muhita mubana mu nzu ni inzu ni shitingi ni amashitingi hari ibizu bitaga ngo ni amaburoke cyabaga ari ikizu gihurutuye hari imiryango igera nko mu icumi iba muri icyo kizu ariko cy'ishitingi nyine hasi hari ishitingi no hejuru ari ishitingi tubana muri iyo nzu rero noneho urumva akajya akomeza akankubita ndagenda ndaribwa ubuzima burandya noneho akana naho kakarira mu nkambi nubwo nta bundi buzima nta n'indi mitekerereze uba ufite mwirirwa mwicaye gusa igihe cyo gutanga ibiryo cyagera ugakora ako kazi nta kandi kazi mwakoraga nta kazi na gato noneho nibwo nahise numva itangazo ngo hari akazi nyine ko muri leta hari bushake kuvuga singoma kukavuga ubwo ni umugabo wanjye nawe urumva ko nawe yari akiri muto ntabwo yari ashaje ngo twese tugira amahirwe tubona akazi ka leta
tugeze mu kazi ka leta turakomeza urumva twakomeje turabana n'imyaka iza kugera tuza kuzasezerana mwasezeranye ryari twasezeranye 2010 ari nabwo twabyaye n'umwana wa kabiri ariko icyo gihe mwafashe umwanzuro wo kujya gusezerana nibura ubona icyerekezo ku buzima bwawe bugiye kuba bwiza umugabo aragukubita gusaba imbabazi Ese nako kubita gusaba imbabazi buri munsi mukana imyaka 5 gukubita gusaba imbabazi buri munsi cyane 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 bura iyo utakuze urumwana w'ikirara nta wundi bwenge uvuga wenda nguvuga ngo washaka undi mugabo uhumva nyine ari igisebo nabo bene wacu nyine baba abantu bagira umugayo cyane bakumva niba nushaka kabiri gatatu bishaka kugaragara nabi umugabo ibaze ko yanankubitaga ntino muri aho kazi ka leta akazi kageza ukaranga akazi karanga neza neza karanga kuki wemeye gusezerana nawe kandi wumva warabaga kunkeke mu gihe cyose yaramaze kuntera indi ya kabiri inda ya kabiri nari kujya gushaka undi mugabo mfite inda ya kabiri koko neza kuki utabitekereje wo mbere ko rero yaramaze kuba mukuru ntago urumva kuruvamo mbere wanze kuruvamo kubera umuco w'iwanyu hari uko agera igihe agutera inda ya kabiri kuki mbere yuko agutera inda ya kabiri nk'umuntu mfite nyamakimbirane binabisomo ku bantu kuki wabyemeye kuki utashyizeho uburyo bwo bwirenze ahubwo ibaza ko ntigeze no kugena muri onapo byibuze nubwo ngo umugabo ukora ugasuzugura ko mu rugo yarambwiraga ati ngenzi ni ukuri nisubiyeho agapfukama kambwira ati nisubiyeho ati humura nta kindi zongera gutwara dusezerana gutyo kubera ko nabonaga wenda uko biri kose ndavuga ntubwo tutakiri no mu rugo akaba ari no mu kazi nta kintu tubanye twamaze ko n'icyerekezo cy'ubuzima uko biri kose nta kindi kibazo kizongera kuba kumbe ahubwo noneho nibwo agiye kuzajya nkubita neza cyane noneho biza no kuva ngo amafaranga kwa kundi kuri banka abantu basezeranye barabizi tumaraze gusezerana habayeho kuvanga konti abantu benshi barabizi noneho konti imwe akajya guhembwa we akajya mbere najye ngasanga nta mafaranga ariwe bakambwira ati se umugabo ntavuye hangana ntaga yatwaye sabe inzara irandya indyana n'abana babiri n'uruhinja ndagenda mbura amashereka nduma kuma ariko akazi noneho n'akazi biranga 2019 nibwo navuze nta kazi karanze ngakora nanga umugabo turarekana kuko nabonaga n'ubu nta kindi cyerekezo ariko mbere yo kurekana ho gato umugabo yigeze guteranya iwabo famiye y'iwabo na famiye y'iwacu ngo bagiye ngo kunsaba imbabazi ngo twongere dusubirane kuko hari ukuntu nyine byabaye inshuro nyinshi ntabwo nabona n'ukuntu mvuga ngo ni gutya na gutya ngo ni umwaka n'umwe hari ukuntu umugabo mubana mukaza gushwana mukongera mugasubirana mukongera mugashwana mukongera mugasubirana twahoraga muri ibyo noneho mfata umwanzuro ndavuga nti birarangiye umugabo ndangije tuba turarekanye Ntawe yateranyije famiye bashaka kumusaba imbabazi ntabwo bisobanuye bagusabye imbabazi urabyakira ubuzima burakomeza bansabye imbabazi icyo gihe famiye yacu kubera ko bose nyine ni abantu baturukaga Kongo ubwo baricara turabiganiraho asaba imbabazi aravuga ati rwose ati ntabwo nzongera kumutoteza akamubaza ati suza ukora inshingano zawe neza ati ngiye nkora inshingano zanjye neza nta kibazo none ntabwo bizongera ati ntabwo bizongera mpfukamye imbere yanyu aranabisinyira narabwiye nti nabisinyire basi menye ko bibaye impamo umugabo arabisinyira amaze kubisinyira turongera turasubirana tumaze gusubirana noneho nyuma noneho nibwo nahise mbona ko nta gusubirana nta hantu avuye nta nahagiye afata icyumba urufunguzo rw'icyumba arafunga icyo gihe nibwo twe twaravuye no hanze ngira ngo nabyo nabigusobanuriye twe twaragiye no muri misiyo z'akazi yabanje kujya muri misiyo y'akazi ka leta ari leta imwohereje ageze yarakora umwaka urarangira araza turabisika nuvuga ngo nitwe twabasimbuye tubasimbuye umugabo urumva ko nari nzi ko afite amafaranga nyine avuye muri misiyo afite amafaranga umva ukuntu abantu bagira inyatsi mana y'isi nijoro sabe amafaranga yose arayarya amafaranga yakoreye umwaka wose arayarya njyewe ntiyabimva ntabwo yigeze abimbwira ko ntabwo nari mpari ahubwo akajya ambwira ati rero uhereza amafaranga agafata inzu agafotora inzu iri kubakwa y'abandi akambwira ngo inzu dore ahantu igeze iyo nzu se zano yarayiti yatuhereza nkuhereza nka miliyoni 2, miliyoni 3, miliyoni 6 nkuhereza nzi ngo ari ku buryo yacunganye na ya nzu inzu imaze kuzura noneho yagiye kumara kuzura natwe umwaka urangiye turabo kugaruka tugeze mu Rwanda noneho natunguwe no kugira n'ukuntu yanyakiriye yaraje aranyakira n'imodoka nziza ndavuga inzu yacu ubwo yaruzuye nyine numvaga ko ngiye gutaha mu nzu yarambwiye ati inzu yaruzuye n'ibikoresho birimo nta kibazo
amaze araza kunyakira n'imodoka nziza n'indabyo bateguye n'abagenzi be n'abashuti be twicara mu modoka banjyana mu kabari no kwakiruhura sinzi nimuhaza aba n'ifi iryoshye ntangije noneho umva byari fete pe turanywa turarya turarya noneho ikintu cyantunguye ni ugutaha tujya mu rugo twagiye gutaha ngeze mu rugo nsanga n'akazu nta ntebe n'imwe irimo nta gitanda matera ni hasi iyo nzu yari yarubatse ntayo yari yakodesha shambrete yari yakodesha shambrete ubwo se yabaga sinzantu yabaga pe abana bawe se abana bange n'abasize igisenyi kwa mama na mukuru wange niho yari atuye igisenyi abana niho babaga noneho mbonye nyakirije muri ako kabanaga na papa tutaragera kuri ako kazi yabaga mu byagenze gute umugabo yanze kubana nabo niyo mpamvu nkubwira ngo abagabo ntago bashobotse oya abagabo se ngeze ndo umugabo bambabarira ariko sabe bitewe n'ibikomere nahuye nabyo umubare munini mbona ntago bashobotse nese aje muri ntago wabonaga bene ari gukora ku ntuza tsashatse aje bwo amuntu agahangara akajya gukora kuri string y'umukobwa ari umuntu wiyubashye urumva narata navuye hanze muri misibaze tugize amahirwe tugize misiye ebyiri sanga na akazu kaka shamburete katagira ikintu na kimwe kiri mu nzu ndavuga none se ko ari hano nzanye inzu yacu iri hehe arambwira ati itonde tuzajya hejo turaryama nta kintu na kimwe hari harimo matera nabigusobanuye harimo matera yonyine nta gitanda nta ntebe ndavuga none se abana ntago mubana bo yarambwira ngo abana barabana arambwira ati abana nanze ntabwo nari kubashobora rwose abana baracyari kwa mukecuru ubu ni uko nyine ushatse abana bagumishayo mbese wamaze umwaka utazi amakuru y'abana ku buryo utamenya niba babana na papa cyangwa babana na mama wawe babaga ku ishuri bakava ku ishuri batashye mbona hari igihe navuganaga n'abari ku ishuri cyangwa namubaza akambwira ngo baryamye wabaza iwanyu mu rugo ntabaza iwacu mu rugo akambwira ngo abana bagiye ku ishuri ngo bameze neza ngo nkumbura ngo ntuhangayike ntibakubwire se niba muri vakanse babana na papa cyangwa niba ari wowe muri vakanse nta munsi arimwe bigeze babana n'umugabo babaga mu rugo gusa umugabo akambwira ko babana nabo wabaza wanyuze bakubwira ko aribo babana nabo ntabwo nayirirwaga mbibaza ko umugabo yabaga yambwiye ko babana ntabwo nababazaga se abana bameze gato abana bameze neza ntunahamagare ko gihari ibintu ntumva ntunahamagare se ubabaze mutuye hehe mubahe uhamagara abana kuko ndumva bari bamaze kuba bakuru ntabwo nari kujya kubaza ibyo bintu umugabo yamaze kumbwira numva kuko biri kose umugabo ari kunyereka inzu ari kwiyereka ibikorwa ari kunyereka inzu nziza ari kumbwira ngo abana baryamye bameze neza sabe nari kujya gukurikirana k'ikindi si urugo rwawe se erega hari ukuntu tugira ibibazo mu rugo nawe ugasanga hari uruhare wabigizemo kugira ngo ntibigende uko wabiteguye urumva amaze umwaka hanze kuki utamubwira uti mpa umwana mukuru ukavugana nawe abana batanga amakuru ya nyayo ntibajya babeshya nta batagatifu ntabwo yari kubura umunsi n'umwe akubwira ati ubu turi igisenyi ejo bundi twagiye ku kivu ibintu nk'ibyo ngibyo ku buryo umenya ahantu batuye icyo gihe bajya noneho bigeze bafata bajyana ku kivu ngo batsinze ngo basinze anyereka bari mu mazi hariya ku gisenyi ku kivu basohotse icyo gihe mu gusohoka none yasohokanye n'umwana n'umukobwa wa mukuru wanjye umukobwa wa mukuru wanjye w'inkumi yajyanye nabo ari naho yanamutereye inda mugabo njye icyo ngibyo byo ndumva bincanze mukuru wawe yari mukuru wawe cyangwa neza mukuru wanjye tuvukana umukobwa we noneho mbese bo mbere nyina wabo umugabo njye yaramubyariye bafitanye umwana ubu ngubu umwana wa mukuru wawe yamuteye inda yamuteye inda ni umwana na murumuna wanjye kwa mama wacu nawe afite umwana we yego ibyo mvuga ni ukuri nabo abari bureba intoya nabo barabizi nabizi nabo barareba intoya mukuru wawe umwana we ubwo ni nk'umwana wawe ni umwana wanjye bafitanye umwana ubereye nyina wabo noneho n'umwana na murumuna wanjye wenda kwa mama wacu ba mama bavukana ari babiri umukobwa wa murumuna wa mama nawe afite umwana we bo bagiye hanze bagiye muri amerika umugabo wanjye icyo gihe igisenyi nibwo bari kumwe we n'uwo mukobwa n'uwo mukobwa ndetse ubwo umukobwa wa mukuru wawe yakundanye n'umugabo wawe gute ni cya gihe nyine ubona indi hantu nyine nawe kugira ngo ushobora no gusanga atari amakosa y'umugabo yari mukuru imyaka 17 yari muto nawe yigaga mu wa gatanu segondere kuko yari yahise anatwita rivamo ubu ngubu ari gukora akazi ko mu tubari ubu icyo gihe nyine yanyeretse nyine ko bari basohotse noneho umwana mukuru wanjye we agashaka kwihisha muri iyo ntuza videwo yanyoherereje ariko ntabwo nabyibutse nyuma nyine baramaze kubyarana narebye ukuntu videwo bari kujya yihisha asa n'uwihishahisha kugira ngo atagaragara muri videwo kugira ngo ntamenye ko basohokanye
nyuma bakaza kubyarana nahise mbona ko nyine nubundi bari ibintu bari barateguye nubwo ndahari umukobwa mukuru wanje igihe waragiye muri misiyo umukobwa mukuru wawe yabanaga n'umugabo wawe ego numukobwa wa mamudogo babyaranye nawe nuvwo bari famiye baramufite yabanaga n'abakobwa muri famiye yawe ego nuvwo ngo muri make umugabo wanje yarongoraga abakobwa muri famiye yanjye ko benshi bamaze kubyarana nawe bagera muri babiri ugeze ugeze mu rugo usanga ari muri chambre ari muri chambrette birancanga nibwo navuze nti rero tujye kureba iyo nzu arambira ati hangana ariko ndashagira ngo nyikwereke yuzuye wo ntugire ikibazo ndavuga noneho rero nibwo tugitegereje kw'inzu yuzura reka njye kwirebera abana arambuza ambwira turajya kuzana abana ubazane muri chambrette koko urabona ari burare ndavuga arakamatera mukuru wanjye afite araza gukantiza ntazane n'abana ndagiye nafata abana nzana nako kamatera atabishaka ndangije maze kuzana abo bana umugabo yaragize abonye n'uburi nta kundi atari bikomeje kuguma mbeshya aratangira nyine aravuga ngo nimfunge ndafunga mfunga icyumba apfukama hasi arambwira tumva reka nkubwize ukuri amafaranga yose narayakoresheje ati n'amafaranga wanyereje rwose yose narayakoresheje ati nariye ambiyanse abikubwira muri kumwe uko nkubwiye niko yabimbwiye wari umaze kumwohereza nka miliyoni zingahe enye zo kubaka inzu zo kongera kuyera yavanyeyo nawe kandi koko urumva niba yaravuyeyo nanjye ndiyo numva kuko biri kose ibintu biri kugenda neza sabe natungwe no gusa ibaze noneho kuza ugasanga uri inyuma yuko mbese uri mu bukene burenze ubwo wagiye urimo ntabwo narigeze ndyama hasi ngo ngaragurike hasi ariko navuye hanze ndyama hasi apfukama hasi agusaba imbabazi umubwira iki uhereje miliyoni enye wakoreye muri misiyo sebe byarandenze byambereye ikibazo ku buryo numvise bimeze nk'umuntu ukubiswe n'inkuba ariko ibyo byose akabikora kubera ko yari amaze kumenya ko namaze kumenya ko yabyaranye na murumuna wanjye wawe nakubwiraga mbere uwo munsi wese ubimenya se nabimenye mbere y'uko njya muri misiyo wabimenye mbere y'uko njya muri misiyo nakubwiye abakobwa babiri oya hari uwa mbere bari barabyaranye mbere yo kujya muri misiyo murumuna nyine ubwo ni murumuna wanjye baravukana wowe wabimenye utarajya muri misiyo undi babyaranye nyuma waragiye babyaranye nyuma ntaragiye muri misiyo sabe ndapfuye ndarize nta kibazo ihangara wowe ndapfuye kandi navuze ko nari burire apfukama hasi aransaba imbabazi noneho akaba ari n'ikibazo twari dufite ugaseke ntacyo yarakigurishije nuvuga ngo akimara kumenya gusa ko namaze kumenya ko yabyaranye n'uwo murumuna wanjye neza yahise amera nk'inyamaswa noneho ku buryo nayo yose yambwira ngo nimuhe nuvuga ngo arafite gahunda sabe ndaza nsanga nta mafaranga afite nsanga nta nzu apfukama hasi asaba imbabazi ambwira tumubwire yakwereka kuri videwo iyo nzu ayubaka se ukabona ari we ariko ari kuri fide abikora cyangwa ni amafoto gusa yashakaga ahantu akayadawunilodinga akayakoherereza yabaga anayihagazeho ahagaze imbere y'inzu akabarya no mu nzu akanyereka ibyumba sinzi ahantu iyo nzu yari yarayitiye aba bantu ibintu ndi kuvuga ni ukuri abantu benshi bishobora kuba byarabayeho ariko batabona ukuntu babivuga ujya muri misiyo ukamara umwaka wose warifunze waragize gute uzi neza ko uri n'ahantu habi hashobora kubera ushobora no kwica ariko umuntu akakurira amafaranga muri ubwo buryo naraje ndyama hasi umugabo apfukama hasi ansaba imbabazi arambwira ati rwose nari ambiyanse narayamaze pe ati niba uri bunyice ati niba uri bugere gute sinzi ikintu bunkorera noneho nibaje ahantu ndi bwerekeza abana noneho ntekereza noneho amafaranga nsigaranye kuri konte sabe bimbere ibindi abana banjye nibona abana mbere nabanje gutekerezaho ndavuga ubu nderekeza he abana kuko muri iyo chambrette uyigumanamo nawe aho kibwira se ko amafaranga yariye wamubwiye iki miliyoni enye ni amafaranga menshi ku buryo umuntu atayarya ngo ayamarire mu nda wari wabona umuntu umwe umuntu umwe ntabwo ayo mafaranga yarya ngo ayamarire mu nda nyuma naje kumenya amakuru ko yasohokanaga abakobwa beza ntatinye gufata imodoka ihenze akagenda nyine akajya ahantu mu mahoteli akomeye nawe ubwo yarambwiye ngo yari ambiyanse noneho ndavuga nti rero umugabo ashobora kuba amafaranga yayampishe ati amafaranga ntabwo ashobora kuba yayariye ngo ayamare yego noneho ndavuga ni gute
yafata miliyoni zigera mu muranana akazirya akagerekaho nizanje nye ayo mafaranga umuntu umwe mu mwaka umwe yaba yamaze ubigira amatseko ngira amasiko nibwo abantu bambwiye ati rero ati rwose ati yabaga muri hoteli gusa mu hoteli arenze abakobwa beza amamodoka meza ntabwo atinya kunywa yasohoka mu modoka nziza cyangwa usohokera ahantu harenze kuki se abantu bataguhaye amakuru mbere abantu nabo sabana beza kuki babonye ibyo bintu mbere ukiri muri misiyo babizi neza ko amafaranga ari urugoro yafatanyije ajya kuyarya wenyine ntihagire n'umuntu ukurabura none no gusenya kwanjye ngiye mbamona n'intuza n'umuryango wanjye abigize mu ruhare umuryango wanjye ubifitemo uruhare rukomeye kuko umukobwa mukuru wanjye nawe ni mukuru wanjye umeze nk'aho umuhaye pass umukobwa muto se niwe wihaye pass nk'ari mukuru wanjye umuhaye wamuhaye yego niwe wabikoze utangira kuryama hasi ntangira kuryama hasi ubuzima mbona ni bubi kurenza nuko bwari kuba ari bubi mbere yo kujya muri hanze nari meze neza pe nyuma yaho nibwo bwaje kuzamba icyo gihe kandi mvuye muri misiyo ntangira kuryama hasi mwabagahe ikinyinya hariya za decivere niho twabaga muri ako kazu abana nabazanye umugabo arapfukama arambwira ati mbabarira singiye kubeshya umujinya waramfashe nafashe uwo mukira mu mazi ndangije urumva ntabwo nari kumushobora rero umugabo w'ibigango mfata amazi mfatana uwo mumenaho ndiruka nicyo kintu cya mbere nzi nakoze arangije anyirukaho ntiyamfata arabireka habaye nk'ejo nibwo nabitekereje urumva n'akazi gatangiye gupfa kandi nari ngize amahirwe mbonye misiyo baba ndi banyereje ku kazi ntangira no kwica akazi kubera umutekano ntangira kunanira akazi kubera n'umutekano muke mu rugo nibwo nahise mbona ko byose byanze mpenze umugabo adahari ndajya nafata abana duhita tuza za gikondo uva mu nzu n'abana uramusiga ndamusiga kuko icyo gihe ntabwo yari ahari nayo yari agiye ku kazi kuki wamutorotse kuki utamuhamba utamwicaje umubwire uti wa mugabo we byagenze ukunuku wampombeje ibi n'ibi wankoreye ibi ngibi kuva twabana kuri 15 kugeza uyu munsi ndagiye bigende mu buryo buzwi ibyo nari nabimubwiye mbere nabimubwiye mbere ngira ngo ari gukina komedi nabimubwiye namwisho ndavuga nti rero urabona ibintu ukoze ntago ari byo pe reba abana ntago watekezaga byibuze n'abana hanyuma ubwo utorokana abana wigira kuba igikondo igikondo kugira ngo nkomeze akazi byibuze ngeze igikondo mbana n'abana nyine akazi karakomeza nkajya nkora akazi ngataha abana bakambaza ati se papa bite bimeze bite nkababwira ni papa wanyu rero cyagenze gutya ntabwo nigeze mbahisha nababwije ukuri weze ntiyaguhamagaye nkaza gushaka aho wagiye n'abana yarampamagaye ati umutwe agira ubwo noneho anteza famiye ababwira ati umugore yarantaye mu nzu bakamubaza inzu yihe bakamubwira inzu yihe wari uri mu ihenze umwari murimo nanjye bampamagana bwana noneho azabereka iyo nzu avuga namutayemo agatinya kujya kubereka muri ya geto kubera ko nta kintu yari ariyo utwo dufaranga duke rero naradukusanyije gutyo ngura akabanza ndubaka usubiye mu kazi urongera ukusanya ushaka amafaranga nyine ya yandi yarasigaye makeya nigurijeho zindi ebyiri nubaka akazu gato hano hantu bita za muhororo hirya hagana muhororo sinzi niba kwa gatero urahazi hano ntabwo mazi kwa kagugu ntabwo mazi ndayubaka noneho abantu babanye umugore n'umugabo mpananye nta muntu ujya ubitirana mu byabo umugabo yarasabye imbabazi asaba imbabazi bijoro n'amanywa namuburoka nkongera nkamuburokora numva ko nari nkimukunda ahari niko nabivuga turongera turasubirana wari wubatse akazu nyuma y'uko yayandi ya mbere yayariye ndamugarura uramugarura mu rugo ni ukuri ko imana nijya mu rugo ariko ibintu yankoreye ibintu yankoreye noneho byo birenze ibyo yari yankoreye mbere yageze mu nzu inzu atashyizeho itafari inzu atagura ibati n'ikiyiko nicyo kigura amagi nta kintu na kimwe yari yakoze ndamugarura yambwiye ngo turose nisubiyeho na famiye zaje byose nyine ndavuga nti nta kibazo turasubirana ariko icyo gihe mu gusubirana akazi noneho kari kanzi kiwe arakareka niba abanje kukareka mbere ahita abona akazi ko gutwara imodoka ko gukora ubushoferi ukurumva ko yaragiye ku buryo twari duhuje konte arahemba akajya afata n'inguzanyo asigara ari guhembwa 400,000 ku kwezi abona biranze nibwo ahise ajya gushaka akazi kuko afite perime aba umushoferi navuga ngo yaba ari umushoferi nta kibazo wenda inzara ntabwo izongera kundya wenda yanisubiyeho n'imiryango yayiteranyije nyine mbese mbona bibaye byiza ndavuga nta kibazo yakigera muri urwo rugo
yanyeretse ko ari umugabo muzima aratangira arahaha akayaza n'umusheri akazana agahunga akazana amavuta akazana utwenda tw'abana nyine mbona ni umugabo mu rugo nkenda avuga ntumugabo n'uyu rwose bose benda bane wabamugira inama ubameze neza ubona yisubiyeho mbona yisubiyeho sabe turabana turabana none ikintu cyampunguye akazi yaje kukabura kaje guhagarara kamaze guhagarara angira inama arambwiye ati rero kazi kahagaze ati nge ndumva kano kazi wakagurisha ukangurira mu taxi voiture ngakora akazi ka taxi yanzu wari wamaze kubaka nyanje nta kintu yashize icyo kibanza cyagaseke ntago nzi ko yakigurishije twari twaraguze kera nicyo kintu cyambere twabanje kugura tukigira mu kazi ibihumbi 300 ntago ari amafaranga menshi ari haruguru y'isoko ku isoko rya gaseke ruguru yaho benshi barahazi ku kagari ku kagari ubwo ikibanza nacyo yari yarakiriye kukirya ni gute nari umwana nta bintu bimwe nari nzi sinari nzi mbabwiriza mu Rwanda n'iki yanyanditse ku byangombwa nyandikaho nk'umutangabuhamya ku cyangombwa cy'ubutaka se ntabwo cyangwa yari agifite ko ndi mwandika urupapuro inyandiko mwe n'umutaragira yase mwe n'umutaragira sisiteme yo kwishyira mu yego sisiteme ntabwo yari ihari ikindi nta n'icyangombwa cyabaga cyari cyaboneka nyine icyo cyakira cyangwa cy'ubutaka inzu ikibanza yarakiriye kera dusigaye ducungira kuri iyo ambwiye ati rero akazi kahagaze none mbabari ugurishe iyi nzu kuko yari mfite perime noneho ngurire tagisi ndi gutitira imbere yanyije ubwo ndavuga ntuzi bya bintu uzi ko ari byo inzu turayigurisha ntabwo namenye aho amafaranga yanyuze waremeye urayigurisha none se muto warikundaga cyangwa ntabwo wikundaga ahubwo wagira ngo bari baranandoze sabe ntabwo nari ndi muzima hari inzu twamaze kuyigurisha amafaranga ntabwo namenye ahantu anyuze sinamenye ukuntu bigeze mperuka mbwira ngo agiye kubaza imodoka urumva ko konti twari duhuriyeho turi babiri yego yaragiye arayatwara noneho ngiye no kugaseka ngiye kureba cya kibanza nsanga ikibanza ngo yakigurishije kera nageze baranseka niba ntiki kibanza wenda umuntu yakubaka gutya na gutya noneho haza umudamu w'umuturanyi niba ari kavukire waho araza arambwira ati se ko mbona uri gupima ikibanza arambwira ati none ikibanza nyine si igihacu cyari kirimo n'imyumbati arambwira ati se ntabwo uzi ko ikibanza umugabo yakigurishije kera yego kumbe yakigurishije mbere y'uko ajya muri misiyo ntabyo uzi asifata ya mafaranga yasigira wa mukobwa muri umunange we yari yarabyariye yego yego mbimenya ko ari gutyo byagenze bavuga ngo abantu bariyahura ntabwo uburyo abantu biyahura ibibazo bitari byabarenga naraje mera nk'ikigoryi icyo gihe amaze kubimbwira nabwo nti ngaho ugiye nicaye mu kibanza ndarira nta muntu wumve manuka ameze nk'aho kubera haraterera namanutse wagira ngo amavi bayakase kubera agahinda ubu ndangije noneho biranshanga ndavuga noneho ndabaho ntimwakabyaranwe umugabo aya mafaranga yaragiye arayavidura aho twagurishije inzu ari nayo ya misi yose nayo yarayariye ubu ngubu uko ndeba uko mpagaze uko ni uko umbona ni uko mbona nta kintu abana none si iyo nzu ni iyihe garanti yatumye ibaze ko umuntu aguhaye akweretse ibimenyetso by'uko ibyo mutunze byose yabirya akabimara noneho agusanze mu nzu wagerageje gufondafonda nyuma yo gutangira ubuzima nayo yaragushutse ati tugurishe urabyemera utari ko bari baranduze neza koko byari uburozi cyangwa byari ukutatekereza cyane no kutita ku bintu byawe hari ukuntu umuntu aba n'umutesi ariko n'abarozi bakabona ahantu binjirira mu by'ukuri nyuma naje kugeraho nkajya njya gusenga barambwiye ati urugo rwanyu bararuroze kubera ko nubwo twajyanaga gutyo tukaba tumeze nk'abantu n'ubundi tudakundana cyangwa umwanya umwe tugakundana undi mwanya ntidukundane ugasanga tumeze nyine nk'abantu bubakiye ku musenyi yaza akankubita urumva yageze ubwo noneho baravuze ngo umugabo ugurisha ibyo mu nzu noneho ngo we abarenze yageze afata urufunguzo rw'icyumba rujya muri saro arafunga amaze gufunga ibikoresho byose aragurisha kimwe bakatubwira ngo urufunguzo rwaratakaye ngo muriraho aho ngaho tukarira aho ngaho nyine mu bindi byumba tuzi ko aho hapfuye tukavuga ati reka tuhace ngo ntabwo ari ngombwa tuzahakorera tuca twitonze agurisha televiziyo agurisha intebe agurisha saro
imbere y'Imana. Nuko so bakenera kureba televiziyo ntububone ko nta televiziyo iri mu nzu. Cyangwa byari uburozi ko. Mu minsi 3. Umuntu yari yamaze kubigurisha. Yaho hanu mwahageraga se haba televiziyo. Kandi yari yarafunze urufunguzo rubitse akatubwira ngo urufunguzo rwaratakaye. Urufunguzo rwaratakaye umuntu arabikubwiye mu bana mu nzu. Ntabwo watekereza ko umuntu yagurisha ibikoresho byo mu nzu. Nyuma nibwo nagize nabagira ngo kwagira ngo bibara nambaze wa mugana nibwo nagiye gufungura nsanga nta kintu kimwe kibereye wahafunguye guteza kandi urufunguzo ari rufi nahamagaye umuntu araza arahaca aca serire ndavuga reka turebe ikintu bimeze turagura indi serire twinjiye dusanga nta kintu kimwe ari televiziyo ari intebe ari ya radio bafle byose nta kintu kimwe cyari kirimo icyo gihe mwe mutaragira ikintu mwe mutaragurisha iyo nzu Tetwa rigwisha namufuranga yaramaze kuya dividura. Turi mu misi ya nyuma yagira ngo tuyivemo. Arakubwira ati tugurishe uremera. Mumaze kugurisha n'ibintu arabigurisha. Kandi uri mu rugo. Yego. Ngo makosa nta yande se muto. Sabe usubuna bwo na yange. Ese nari gukora iki? Nese ubwo umugabo agera hagurisha ibintu byo mu nzu yirimo. Uzi ukuntu ari indyarya? Umubonye se kwamenya ko ibyo ntiyabikora? Umubonye wavuga ati dore umugabo muzima hano nta magambo menshi agira ni umuntu w'inyangamugayo pe umurebye wavuga ati dore ni marayika nyezo umuntu abinyangamugayo mu bigaragara ubitagaragara nta binyangamugayo abagabo benshi niko bameze sabe umugabo mwiza ubona ari umuntu w'inyangamugayo agira mu bandaka avuga ati dore umugabo w'imfura dore umwana mwiza niko ariko azi kubana neza n'abandi mu rugo aba yaraharangije mu rugo aba yarakwishe warapfuye uhagaze umugabo yanyishe mpagaze kuryo none nabibwira umuntu atari bubyeye ntago banabyemeraga abatura njye avuga ati ufite umugabo mwiza ariko hari ahantu twiye dutura barabimenye za gicumbi yashatse gufata umukobwa ku ngufu umukozi ariruka yirutse nje nsanga barambwira atura njye avuga ati uriya umugabo wawe nuko umubona agenda nuko umubona gusa ari igihagara ariko umugabo wawe ni ikigoryi none se mumaze kugurisha iyo nzu ko wari ufite experience yuko hari amafaranga yigeze kurya y'umuryango nkuko bivuga kuko ntabwo tuzukuri kuki utavuze uti amafaranga tugurisha reka ajye kuri konti yanjye ni imodoka yandikwa mu mazina yanjye kuburyo atabasha kubigurisha kandi iyo modoka nta niyo yaguze nyine ayo mafaranga yo kuyafata ukayashyira kuri konti yawe ntago nabimenye pe aho niho nabereye ikigoryi konti twari tukifatanyije umwizeye twarasezeranye numva uko biri kose ntago yabikora umugabo ari guhaha neza kumbe nawe yaraje avizira ashobora ko yaraviziraga iyo nzu kuko umutima mwiza yanyeretse akanyereka ko nyine ari guhaha akanyereka ari kugurira abana imyenda ntabona uko biri kose yahindutse pe noneho utisanga ufitemo amakosa menshi pe nararangaye ufitemo amakosa wararangaye nuko inzu warayigurisha barabasohora baradusohora ariko abanyamasengesho barambwira ati ni inyatsi buriya babaroza inyatsi n'uruzerero nibyo kuko nsigaye imana imfashe gusa urugendo ntangiye rwo gusenga imana ibimfashe sabe ndi kugenda mbona ibintu byinshi bigiye bitandukanye n'ubu ngubu kuvuga ngo mbohoke mbivuge kera numvaga nta kintu navuga numvaga nta hantu nahera tugera ahandi babasohora mu nzu baba basohoye mu nzu mwagiye badusohoye mu nzu rero twagiye gukodesha umugabo ko yari amaze kurugira gukura haya yahise yigendera ndamubura yari yafashe amafaranga yose arayajyanura mubura burundu ndamubura nsigarana n'abana urumva abana sabe nta njaga kurira n'ukuri komeza inkuru yawe komeza muto sabe ubwo nahise ntangira kuruhana abana njya mu nzu ndikodeshereza ibaza umuntu wari ufite aka kazu narapfundikanyije wenda Imana yari imaze kumpa fondasiyo yego ujya gukodesha muto komeza abantu baranshishamo ijisho sabe twaje ngiye gukodesha akagugu mu nzu y'ibihumbi 30 njye n'abana nyana ukuntu famiye na bari abagome niko nge nabita kuko ntago natinya kubivuga ko ari abagome mukuru wanjye arabize neza ko umukobwa yabyaranye n'umugabo wanjye abaramufashe aramumpa ngo tubane ariko nkaba ntarinzi ko babyaranye ntago narinzi ko babyaranye n'umugabo wanjye umukobwa araza turabana wa murumuna wawe
Oya. Umwana wa mukuru wawe. Eh wa wundi babyaranye wundi. Aza kubi wawe. Aza kubi wanje. Turamenya ko babyaranye. Yego. Umugabo twaratandukanye. Mbara no no mukobwa wa mukuru wanje mbana nabana banje twenyine. Ubuzima burancanga burankubita. Ngo hari 2019 murabizi ko corona hisi teramo nayo. Yaje 2020. 2020. Noneho biba bibi cyane pe. Ku buryo nirirwaga hano muntu uza urabona hano mu mudugudu muri indike sosiyale kagugu kuvuka kagugu ya sosiyale twagendaga n'amaguru nkaya nirwo ndi gusaba ibiraka byo guteka no bambona bakavuga ati fresher ufite urashaka kudutwarira abagabo umugabo ntago ari uzahantu yagiye ntago ari uzahantu yagiye niho bibwira imiryango se niba ngo yihamagara wabwira uti byagenze urukana gutya nabibabwiye byose bicaye babiza aravuga ati none yavuganaga na famiye ziwabo urumva twari tuzi n'ubundi ko yarariho kuba ariho yarananuba ariho ahubwo kumva nyine ko yaragiye nyine kubera ibyo ngibyo nari kubigenza nte njya kuzerera ndi gushaka akazi ko guteka ndi gushaka akazi ko mu rugo muri baba bakire hari umuntu uza muri kese sera no mu mudugudu bakambwira ati reka reka isura yawe nta bukene ufite umeze neza ngatahiraho gatahiraho ubwo umukobwa mukuru wanjye agerageza gushaka akazi ko kumukabari hano kagugara akabari kitwa kuntuza mu biziriko umwana we yari yaramuzanye yari yaramuzanye mukuru wanjye ashakira ngo bose tubane nabo ndavuga nti rero umukobwa nta kintu mfite mugabanye twatandukanye nta kintu mfite noneho bansi fata umwana we mu mukobwa rero tubana wenda ku Kigali yakwihigira utazi uko umwana ari uwanjye kumbe mukuru wanjye yagira ngo umugabo wanjye nako meza afashe umwana azi ko adufara bora yarazi ko hari ko bimeze neza nuko umukobwa nyine agerageza gushaka akazi wo guseriva inzoga nubwo ngo icyo gihe ni nkaho ari wadutunze uwo mwana mukuru wanjye kayaza n'igihumbi cya tipu sensa tukarya noneho nanjye ngira amahirwe gutya muri corona mba mbonye turaka tw'umuntu w'umunyamahanga rero hariya mu mudugudu kora hakundi gora nahoraga nzerera yonze ahoraga nzerera yo yarandebye aravuga ati uyu muntu ashobora kuba afite ikibazo ampereza akazi arambwira ati ariko uzajya uza saa mbiri saa munani ubutashye nuko ndagenda nkajya nteka nkaza ngakora amasuku ngataha mbere yo gatangira nabwiye nti mbabarira basi byibuze nk'ibihumbi mirongo itatu byonyine ubu mpaye ibihumbi mirongo itatu gusa nkore niba yaragize mu isukuru ngo none se nuyu yanugaruka abanza guhamagara babandi baba baturanye b'abanyarwanda ati mbabarire mubaze niba cyangwa muramuzi mbese ukabona afite impungenge agira ngo wenda n'ubusambo nje kumwambura amafaranga arayampaye ubu ndagenda njya guhahira abana akazi ngatangira hejo abona ndagarutse abona n'undi munsi ndagarutse ariko icyo gihe arayambwiye ati nzaguha ibihumbi mirongo itandatu ubwo n'ubwo ngo yaransigaye ibihumbi mirongo itatu kugira ngo ukwezi kurangire ubwo ukwezi kwararangiye nyine kubw'amahirwe ko nanamubwiye situwasiyo zanjye ampereza mirongo itandatu arambwira ati mirongo itatu rwose ntuzayanyishyure uwo munyamahanga yageze ajya iwabo wakoraga akazi ko mu rugo mbese nakoraga akazi ko mu rugo akazi ka leta waragahagaritse akazi ka leta naragahagaritse kandi narize no guteka akazi ka leta rero baranyigishije no guteka narize no guteka nyine naragenda nkumva guteka warabyize gutekera abanyamahanga ni ibintu byari byoroshye kuba umutetsi kuba umukozi wo mu rugo warabayeho mu kazi ka leta nawe bitekereza wari umeze neza waratunze miliyoni zingahe tuba muri ubwo buzima kagugu gukodesha inzu noneho bigeraho biranga kubera ko umunyamagare yaragiye iwabo noneho ndavuga nti ngo ndakora iki ngira amahirwe mba mbonye hari abantu bari baragiye hanze bene wacu hari umukobwa twari twarabanye mu mwene wabo w'umugabo wanjye arambwira ati rero namaze kumenya ubuzima ubayemo data wacu turamuzi ni umuntu ukunda inzoga atereka nkwereze ankwereze amadodo anyahereje amadolari 80 icyo gihe ndagenda mpaha buri kimwe cyose nyine icyo gihe byari ntabwo byari binahenze icyo gihe ndahaha ariko noneho bikubitira kuri minerivare nyuma ya corona noneho abana bicaye umwaka batari kwiga muri covid nyuma ya covid urabizi ko muri covid abana ntabwo bigaga noneho kwagiye bavuga ngo batangire byaranze kwishyurira abana biranga umugabo yaragiye n'amafaranga yarayatorokanye n'amafaranga yarayatwaye ubu se namaze kukurya miliyoni zingahe mbere yari yenye ubwo ni nka miliyoni ubwo ni nka miliyoni yari yenye imodo inzu mwayigurishije zingahe twayigurishije zirindwi ubwo zari zibaye 11 ariko zirindwi urumva havuyeho udufaranga dukeya yariye nk'esheshatu kuri iyo nzu ubwo nuvuga ngo hose ngo mbese ni nka miliyoni 10 zawe yariye gushyiraho nize noneho umunani ubu ntegereje kumva ahantu yaje kugaruka iwawe mu rugo
abagore siko bahora mugora mugaba ahora garuka hanyuma murabana muri covid nyuma buraminerivale umugabo ntago twabanye muri covid wowe ndavuga wowe nabana mubana muri covid nyuma buraminerivale neza biranga icyo gihe umwene wabo w'umukobwa waga muri amerika yanyereje amadorari 80 ndahaha ariko no gutangira ishuri neza biranga saba bicaye umwaka bicaye umwaka batari nyuma yundi bicaye nibwo nahise ntangira rero kujya ku sinzi niba nabivuga bya youtube hari ikibazo se nahise njya ku bintu bya youtube cyo gihe hari ibintu byatwikaga byitwaga ibishego wose yo gukora ibishego bishutswe nande mama muranseka oya mureke ntacyo numuvuga wose yo gukora ibishego nahise nkora ibishego sabe ibishego ndabikora sintinye kuvuga ibintu mu izina ryabyo bakaguhangahese ayahese ayahe ko satana hemba nabi nta mafaranga baguhagaze kandi uvuga ko bagushutse ngo bijyemo baramushutse ngo nimbijyemo cyo byari imva niba mubizi cyo gihe byari biharaiwe igishego ari cyakindi cyo ku rwego rwo hejuru nyine abantu bose babireba n'aba diaspora babireba ni iki noneho famiye none reka niteranye na famiye rero sasa wajya kuri video bakakubona urimo uravuga ibishego cyane rwose barambonaga famiye baranyanga noneho umugabo nawe ahabitabona aho yururira aravuga ati yewe kandi cyo gihe nagira ngo mbikore ariko kurengera abana ko byari byanze byanshanze babuye baguhembaga ngaho buruko wakoze icyo kintu hari igihe bamaga nka 20 makumyabiri icumi gutyo mu kwezi cyangwa buri munsi nyine iyo wakoraga wenda tuvuga ukoze nk'ibiganiro bitanu waba ubikuye he byavaga kure koko wabaguhega ibintu makumyabiri ibiganiro bitanu noneho mbona bya bintu biri kurya noneho mu rugo baranyanga famiye iranyanga imiryango iranyanga noneho umugabo abona aho yurira asasa aravuga ati umugore n'ikirara aravuga ati umugore wanjye n'ikirara ariko ntiyabeshye aho yari afite ibimenyetso rwose yari afite ibimenyetso avuga ati umugore wanjye n'ururara ati nimwe muvuga ngo nabaye mubi ati murebe ati nayo amafaranga abeshya ngo narayariye ati murebe n'uyu nguyu yarananiye ati ntimurebe ibintu ari kuvuga akajya afata amarinki yose noneho akayohereza famiye akayohereza ab'iwabo bose ese kuki wemeye gukora ibyo bintu muto sabe byari byaranze pe ninkubwira ngo byari byaranze ibyo bigeze aho noneho mburara nkirirwa n'umwana wanjye bakaburara nkabura n'irindaza ryo guha umwana ugakora inkuru zo guhimba z'ibishego z'ibishego rwose nkabivuga ariko imana imbabarire kubona arabisohotsamo amahoro abantu benshi nabonye benshi barabyaye benshi bagiye banarwara amasida benshi barahangirikiye byatari mbona mbisohotsemo gutyo nyine nabivuyemo wabikoze igihe kingana iki subwo ni imyaka ubwo si imyaka ibiri ariko ntabwo ari buri munsi nyine ariko ni imyaka ibiri irimo imyaka ibiri wabimazemo ariko ukazi ukora cyane rwose ubwo se bosi yari inde yari iyihe cano ariko narumiwe ko cyangwa kuri cano zitandukanye oya ni kuri ntiwagira ngo ntabwo ni cano yanjye ariko niwo yambwiraga ati ni for free ari cano yawe akajya ambwira nibyo ndibivuga uwo muntu uzakunguka iki yandiye na adisensi nyine bo yungukaga iki yunguka ngo yagira ngo hari umugabo wanjye yari wari wamuntumye wa hari akakwishyura se akanyishyura kandi yari cano yawe akakwishyura yarambwiye ati fungura cano urumva ngo ufashe nkwereke ibintu uri gutwika niba wabuze ikora yari yambonye mu bibazo byinshi yambonye nyine n'ahebebye arambwira ati reka ngufashe ariko byari depression cyangwa byari ubuzima busanzwe ntabwo ubundi ziriya video nzi yuko zikorwa n'abantu batari normal uzi kuri ubu bivuze ko wakoze akazi ka leta uri umuntu uri normal uri ku kazi uri ku murongo avuga igishego sabe wibivuga ahubwo ndumva nuko komeza ni kuri cano yanjye nyine nabivugiragaho ariko nabisohotsemo nabivuyemo niyo umuntu abimbwiye mba numva ntashaka no kubyumva ariko birahari oya byinshi narabisebye narabisebye numvise ibaze noneho kuba ntaratekereje no kuba mfite n'abana urumva icyo kintu ufite abana bakuru umwana wanjye mukuru yageze kunyicaza w'umuhungu arambwiye atari ko mama wabuze ikintu na kimwe ukora kuri ujya gukora ibintu nka biriya ujya gukora ibintu nka biriya ati ni ipfunwe kuri twebwe n'abana bashuti bacu n'abarimu ati ubwo niba uramuka babibonye koko mama wareba ikindi kintu ukora nta natekereza ko nari undi bushobozi nabuze ukabwira yuko ari inzara nkabwira ko ari amikoro make nzabivamo rwose ni ukugira ngo nishakire views na sabu ati rwose nzagira ariko maze bigakundwa n'abantu bo hanze wese reka gufasha iki byakumariraga iki bageraga gutya nayo kubona nkabona nk'umuntu anyohereje nk'amafaranga akambwira ati wakoze umugore wanjye yari yaranze kugira gutya na gutya aturamfashije turamfashije urwo rwanjye rurarukomeje nayo kubona nkabona anyohereje nka 50 akanyereza nka 20 nkabona nyine biri kugenda neza
nuko nuko umwa abana abana noneho umukobwa noneho umutoya w'umukobwa yageze arambwira ati mama ngiye ibintu utabivamo rwose ntago nzongera gusubira ku ishuri atuzi ko mba numva ko abanyeshuri bari kubibonamo ko mama wanjye akora igishego narabicaje ndavuga nti mumba barire ariko ari depression yari depression hari n'ubukene nari mfite ubukene buteye iseseme nari mfite ubukene buteye iseseme pe ariko na depression yari irimo urumva ubwo buzima bwose naciyemo kuribwa amafaranga gukubitwa kubyara uri muto gushaka uri umwana kutagira amahoro iwanyu mu rugo kwa mama wawe urumva n'utwara ubonye nyine ubonye turi kugenda gutyo gusa yari nka depression ubivamo bivamo bivamo ntangira ubuzima busanzwe ubu ngubu rwose ndashima Imana ko ubu ngubu meze neza nyine urebye mbese agahinda kanjye kuba byonyine mbivuze gutyo nkabivuga nabyo ntago mvuga ko narakize meze nk'umuntu none se ubwo ubu ngubu ukora iki kugira ngo ubeho umunsi ku munsi umugabo mwatandukanye ryari kugira ngo mutandukane mu buryo bw'officiel ntago turakora divorce yewe ntago murakora divorce ariko nyine biri mu nkiko biri mu rukiko ntago biri burenze ntago bishobora kutarenza kuno kwezi kuno kwezi kwa cumi mutayibonye ukora iki se kugira ngo ubeho wowe n'abana ni nka ntacyo nturaka nta kazi mfite nyine iyo cano nshyiraho ibintu ariko ntago biribwa kubera ko atari ibishego bari baramenyereye igishego no ntawe kigikora nawe ushobora kubona yize biragoye biragoye ushobora kuba video nawe urana ariko kenshi mpita nyikura muri video nenze nemerewe kureba ariko nta nubwo ziri ari video nziza Nyeze kutazisibye burundu nibura ngo menye yuko ari ugusigasira izina ryawe. Narazisibye, narazisibye. Nyuma none abantu bakajya bambwira ati ko ati rwose muto niko tari kuduhereza bya bintu watumenyereje ati bimeze gute ngabwa nti ibyo bintu ntabwo. Ntumenye se ko ibyo bintu hari n'igihe umugore abikora bikarangira ahuriyemo n'abandi bagabo bagamije kumuyobya. Ntabwo bitekereza. Cyane rwose ibyo. Wabihanduringaga gute wowe? Kugira gute? Ku buryo nta mugabo uri bukuyobye cyangwa uri bukenere kuza kujya kuryamana nawe. Kubera yuko ariyo content ukora. Nibyo ukora kandi hariho nimero yawe niyo content ariko burya ikintu cya mbere cyiza mu buzima ni ukuba ubana n'umwana n'abana burya kubana n'abana n'umumama wibana bigufasha byinshi bituma utiyandarika ariko n'ubundi mu nzira nta muntu wabwira ngo ntabwo niyandarika kandi areba ikintu wavuze urumva uguhanganaga nabyo gute ngewe ukuntu nabigenzaga rero umuntu yarambwira kubera ko nabyo nibyo by'akazi ka leta n'iki n'iki buriya hari ukuntu umuntu aba amezemo imbere hari umutima umuntu aba afite ukomeye umuntu aravuga ati turyamane n'iki niki nkavuga ati oya ngiye bira oya arakunda kubwira ngo dushakira ngo tubyapurike tubivane mu magambo tubishyire mu bikorwa nkavuga ati oya ntabwo ngiye nabikora ahubwo nagira ngo wenda ndebe ko mwagira ingo zanyu zigakomera nta kindi akava ngo none se hari aho bageze arava ngo ndi umwirasi ngo niki ngo wagira ngo nagezeyo ngo mbese ngo sapu ngo n'inza byose mbona ngo sibo nyine batangira kujya bantuka ariho handi rero natangiye no kubivamo mbona nta kintu kizima ndi kubonamo ariko umugore wari ufite ikibazo ntifite ikibazo yego wari ufite ikibazo kuko njye vrema nzi yuko ibintu bikorwa n'abariya abantu ari abantu basaze se kuko none hari ukuntu bavugaga ati ubanze unywa inzoga ubuntu ubivuge atushiri ku bwoba ariko se abo bantu babaga ari bantu kibabikujya inyuma ni agahungu kandi none nta nubwo kanagaragara kuri televiziyo kari agahungu kamaze kwangiza abantu benshi mwakubwira ati bivuge bivuge vuga gutya na gutya na gutya na gutya ni cano nyinshi agiye ababwira ngo mukore gutya na gutya kandi harimo n'ibyaha bibi nasumva kuvuga kujya imbere ukavuga ibintu mu mazina yabyo mu ruhame koko reka tugane ku musozo ubu ngubu se nyuma yuko wanyuze muri ubwo buzima bungana gutyo washatse umugabo ukiri mutoya mubana mu buzima bubi akurya amafaranga nk'uko ubivuga kuko ntabwo tuzi uruhande rw'umugabo wawe nawe ushobora guhamagara akavuga ati dukeneye nkeneye nanjye umwanya iyo nsobanure kuko umugore yarambeshye ibi ntabyo sinamuriye amafaranga bibaho hari igihe umuntu azakatubwira inkuru twakumva urundi ruhande tugasanga yarabaramubeshyeye kandi ni uburenganzira bwe kuba yafata uwo mwanya ubu ngubu wifuza iki hakurikiyeho iki warashatse si byo umugabo murananiranwa ubu wifuza icyo hakurikiyeho iki urabona nk'ubu ngubu ndi ni agahinda nyine nabayemo igihe kirekire sabe ni ukuri kuba uri wenyine waramenyereye kubana n'umugabo icya mbere cyo ni agasuzuguro muri sosiyete iki ni icya kabiri ntabwo washobora kurera abana wenyine ntabwo byagomba kuva 2019 ni njyenyine kugeza ubu ni ibintu bitoroshye ni ukuri nshaka umugabo
abo mbare mu mume ushaka umugabo cyaka umugabo nuko kandi wa mbere yaragukubisa kugurya n'amafaranga nta kibazo undi wenda imana nuko musengera kuko ngunsiga insenga ntago ndumwere ntago ndumwere ariko imana imfasha impumugabo muzima uko ndacyari muto ndacyari muto nkeneye umuntu umfasha kurera bare abana ni ngiye nyine kumfasha nyine ubuzima bukagenda ntago ari wavukiye kuruha ndifuza ko umuntu yaza akankiza bino bikomere ngakira pe hari gere rubuno uwa mbere n'ubufasha wenda hari gihe umuntu yabona n'ubufasha uwa mbere akagukomeretsa ugatekereza yuko uwa kabiri agiye kukomora akaza arusha agasongama wakwiturije ukaguma mu buzima bwawe ntago nabishobora urashaka umugabo urumva umushaka n'ukuri urashaka umugabo ameze ate hari gihe umuntu aza akabivugira hano agahita abona umugabo ariko ubonye ugasanga mwambaye se mukabimfashamo nyine urashaka umugabo umeze gute umugabo usenga umugabo usenga kuko buriya twasenyewe no kudasenga ntabwo twasengaga twembi twari turi mu mwijima nshaka umugabo usenga pe yaba ari umukene yaba ari umukire ibyo by'amafaranga ntabwo byitwaye kuko ahantu iyo mufatanyije muri babiri mugera kuri byinshi yego n'uwo mukire ntabwo wamwanga ariko ubaye ari umugabo nyamugabo ni ukuri nshaka umugabo none se uwa mbere ibyo yagukoreye ntibyaguhamuye ku buryo wavuga utereka mbanze ntuzemo nirerera abana banjye bakure mbaraga zanjye nke ariko ibyo abagombe biretse gatoya none se kuva 2019 kuko si hari ari umwanya uhagije 2019 ubu ngubu turi 2024 urumva ni imyaka itanu yose ni njyenyine n'abana hari igihe abantu bakubwira bati irerera abana bawe iby'abagabo bivemo urumva umukeneye cyane ni ukuri ariko n'agasuzuguro nabyo n'agasuzuguro mu bantu bakubwira ati uriya mugore nta mugabo afite kandi uwanjye rwose singiye kubeshya naramuzinutswe niyo bambwira ngo avuye mu ijuru ya ni ikivejuru cyangwa aje ni marayika ntago namwemera ntago nakwira gusubirana nawe yarambabaje mu rwego rwo hejuru urashaka undi ndashaka umugabo pe ushaka umeze ate se usenga gusa usenga arega umugabo n'umunavuga umugabo n'umugabo nyine ku mubikorwa abaye rumukire bya ari byiza komana yanjye none se sabe inzara yarandiye inzara yarandiye ndi mu rugo ntabwo nshobora kongera kuribwa n'inzara kubaho nta mugabo bimera bite ewe ga birabishye nk'ubungubu ndakodesha ibaze kujya kwishyuza ukabona umugore niwe usohotse n'ugiye kwishyura mbese n'umuryango nta gaciro baguha kwibana ni ibintu bibishye noneho kurara mu buriri wenyine imyaka itanu njyenyine birabishye pe ndabihaza nshaka nyagasana muguhe nuko nsengere ingo nukuri akumve ikindi noneho abafite inkunga nukuri bamfasha kandi ukeneye umugabo gusa muto keneye umugabo ariko ntago ari gusa nase mugihe ntaramubona ntabwo ntibite mubona rega nase unahita mubona wabuzwa n'iki keretse nyine amateka yawe watumye umugabo ataza ariko abagabo nabo bategereje abagore ni benshi ndahira ni benshi ahubwo ikibazo umugabo ko ukeneye azakemura ibibazo byawe cyangwa azabyongera oya wowe kubyongera nabireke nareke kuza haze uw'umumaro kandi imana ibimfashemo sabe ndabizi nawe ujya usenga mbabarira icyo kintu basa ukinsenge kuko nivura uguse muri byinshi ndaruha ndarira amajoro yose nararaga ndira abana ukibaza ukuntu mu gitondo umwana ari kubaza umugati ntawe ubona minerevari nk'ubu ngubu ndi guhinda umushyitsi ishuri ryatangiye nta n'igiceri cy'icumi ifite yego ndi kwibaza ndi bukwiye kure byanyobe kandi nta hantu najya gusaba ngo babampeze kuba ndasa neza iyo abonye usa neza bavuga ati reka uriya ari kwigirisha nta munsi ubundi umuntu asa neza gusa afite ibibazo hari ukuntu imana iguhisha imana yarampishe ni ukuri ko imana nta kintu na kimwe mfite umbonye gutya wagira ngo ndi umukire nta kintu mfite ukisiga bigakunda nta kazi ufite ariko se ubungubu ko mba ntabwo wagira ngo nongere nahindanye nuko ishuri rigiye gutangira reka dusoze turaza gutanga nimero ya Mutoni ku bayishaka si ubu ntabwo navuga n'agacano kanjye oya oya kandi wumva ibintu byavugiweho byagiyeho oya muto ni ukuri ni ubwa mbere mvuze ngo oya kuri cano y'umuntu pe ngiye mfasha abantu bafite amacana ariko cano wese ejo ugize abantu none ukongera ukabagarurira ibyo ngibyo nyagasana guha ibyo umusabye niba koko ukeneye igisubizo sibyo dusoreze aho ngaho nk'ubu ngubu sabe reka ikintu nakongeraho nk'ubu ngubu abana bagiye gutangira ishuri nta mafaranga mfite se arahari se
kuki adafata inshingano kubana se arahari nuko tumara ko nta kintu nakimwe mfasha kuki se mutagiye mu buyobozi nahora ndego umuntu najya kuvuga ngiye kurega ese umuntu niba afite uwo mutima wo kugira nge nabo nyankunda gusumikana n'abantu n'ukuri ku Imana Imana ibirebe kugira ngo nge nkora mvuga ngo mpereza urutagira ngo ndakurega byarananiye pe niba ari umuteto w'abantu baturutse iriya turi abantu bameze nk'abatesi tumeze nk'abantu benshi batutse ko turi abatesi ntabwo nashaka kwirirwa nsinikana nawe nabyihorere we mu mutima wajya yumva yigaye yumve ko mu mutima we ari umuntu ari umugabo udashobotse ariko Imana nimfasha impu umugabo sabe mbaba runsengere mbona umugabo urashaka umugabo ndashaka umugabo wo kumfasha kurera abana banje ngatuza nkumva ko nyine mfite amahoro mu rugo rwanjye kandi Imana imfasha nuko reka dusoze reka dushimire Mutoni nyagasana mushyigikire aguha ibyo wifuza iyo usabye ufite umutima koko ukunze ibyo usabye urabibona wakoze cyane nyagasana kugirire neza ubone ubyemera turaza gutanga nimero kuba gukeneye niba ukeneye umugabo koko nukuri uramubona ariko umuga ntagaraho ndo kuza ngo mpanumve nge ndashaka wa hari jyabo ngabona buhura nabo kuva iki kibazo cy'abana ndagikemura reka turyamane numwe kwanza banze numwe oya ndashaka umugabo kubana nawe imyaka 5 ni myinshi pe ninge ndi single ndashaka umugabo habaye hari n'ubufasha abantu bafana banyu wenda bamfasha kandi mu buzima butanyoroheye na gato no yego nyagasana kugirire neza sawura koze cyane.